Kuba banafashe umwanya nkaba ndi kumwe nawe nubwo biba bitari byatanje ngo dore tuganire
kwenye mjose vipa mbikane yeah. Kani mbano vana nicho mwana kumukoga mweza hapa yeah. Kwa tayo na mwanje njepeye kwa kwa ndi mwenye ne naguye mwana kwa kwa nza hapa yeah. Kwa nubo kati ndajiye ore kanzira yu anje uvabuhari kuse na agenda kutu nitaho harabajama ama bogari kundenza oh yeah na bogari kwari bwo turebe cyangwa giye kugiti cyane ahubwo ndeba ibitekerezo bose ndi batekereza hari gihe baba badatekereza nawo baratekereza iyi nzu wujuje nta wundi wayuzuze abahungu mugendana ni bangaye bayujuje hari gihe ari kwigiye cyabo atari ikingiki none se ubundi nabo kirageraye ariko se bakoreye amafaranga n'iki kubyo baba tarayuzuza nibyo mugango ni gutyo ngende ibitekerezo by'umuntu ntabwo ndi ububogari sinde ubwiza sinde imyambarire ahubwo ndeba none se wankonze bwa mbere ushingiye ku iki niba utagendera ibitekerezo ibitekerezo byanjye utarubize unata bwa mbere nahise numushije ikikugenza ni waje ugenzwa n'ikintu runaka naje ndasa ku ntego ben kujewe haza mo ikizere cyagewe umutima kanyinja kanja ukabure bitotse niyo mu ngo ubize so emva bako be kara warambiwe faya sanze batarabitegura neza kabiri jyanye no bundi sha aye jyanye amakuru uri kuko wabaye umuhanzi mwana nenda bikubwiye ahubwo ni dukora ibintu ntumbwire kandi ubizi neza ko ahubwo umuntu wabikubwiye afite ibibazo nubwo ko nzagukorera surprise nkaza nkukosora amenge nyine tunjye nabibonye kuri status yawe siyamuye ni pe cyangwa umuntu wabikubwiye birantungura nanjye uko nzagukubwira nzakubaza buri munsi tuganira bikancaho bikancaho then ubu ndabyibutse mbwiwe wari muhanzi ndimo ndagerageza cyangwa ko ari ukugira ngo wenda urebe ko wabishobora oya wumvise ufite ibi byiza by the way nyine nuko wenda kubyizera bitabayeho ariko maybe ushobora kubimo cyangwa nyine nawe uzakomeza usengere kugira ngo ibyo bintu bikomeze none urimo neza ukora ukandirimbe uraturirimbere none wazajya uririmbira ikibazo ni muririmbira urifuza ko nguma hano sha hano hose ni ahaba aha hose ureba kandi nubwo utamuririmbire ariko uceceke ntabumiriza se cyangwa nkurebe icara nyine kugira ngo umuririmbire ubyumve neza ni umuntu erisoni ndakwitegereza koko eh ako nyine nawe ndebe gahoro ushyiremo ukoro eh ariko ntangira oya ngutyo wa ndeba nk'umuntu ureba uri romantic eh aba romantic okay kare kamwe rirembe ariko ucacaka Ese turi mirimi bibazo byinshi uretse mbanze mfate ako karano nugende nge ngasigarana ngara kanange Ese turi mirimi bibazo byinshi abantu bararira abandi baraseka aya mazu ubona temba nacyo azagutwara aza gucira uwanda gusiguhagaze ihangane nshuti wiganya cyane ngurenze urugero aya mazu ubona temba nacyo aza gutwara aza gucira uwanda gusiguhagaze
Ihangane shuti wiganya cyane wiganya cyane urenze urugero aya mazu ubona temba nacyo azagutwara azagucira uwanda gusiguhagaze abantu bararira ngo babuze urubyaro bararara amajoro ngo imani baruhe ese imani zarubaha nta rukundo bagira banza ukunda abana imani baguhe ushyizemo asisaba yeah. Ubundi ngo abantu babuze urubyaro murize ngo yarubagute nta rukundo bagira ko tudakunda ikintu nari nshatse kuvuga ugasanga wenda ugasanga nk'abantu ni abakire ntacyo babuze urumva hari famiye bafite zabyaye kandi zidafite ubushobozi noneho nibicure ngo bavuge ngo kanzane uriya mwana w'umuvandimwe wanjye mutunge cyangwa se mwishyure iryo shuri ugasanga urarya wenyine ukamena kandi muri famiye harimo abana badafite ubushobozi ese wabumva imana izaguha gute kandi nta rukundo ufite bagenzi bawe hanze zana abantu bafashe kuko waruze ukunda abana nurangiza imana ibaguhe sebase nta nakurukundo ntandirimbo uzi ko bakuzi ko bagenzi kuririmba ariko yego ndaje gatoya Umuvandimwe wawe